Hello everyone. Hari ukuntu ujya Facebook, namara kujya kuri Facebook urimo guclicka cyangwa se urimo kureba utuntu runaka, ukabona ibintu nyine bimeze neza, ibintu biryoshye hano kuri Facebook. Noneho wamara kubona ibintu hano kuri Facebook, ukabona nka video zitandukanye hano kuri Facebook. Noneho wamara kuzibona, video nyinshi zitandukanye hano kuri Facebook, noneho ugashaka, noneho izo video wamara kuzibona kuri Facebook, ugashaka nko kuyidownloadinga cyangwa se kuyikuramo bitewe n'uko niyo video igushimishije, ariko ukaba utazi uburyo wayikuraho. Ukabona video kuri Facebook, Instagram, ariko ukaba utazi uburyo wayikuraho. Uko njya kukwereka uburyo bakuraho video kuri Facebook, ni nako kuri Instagram wayikuraho. Ni akantu gato gusa bahinduraho, gato cyane, ubundi video ukaba wayikura kuri Facebook nawe ukayireba. Hari n'igihe ubona nk'ibibwiriza cyangwa se ukaba wabona nk'udukuru tubabaje cyangwa se nk'inkuru, ariko iyo nkuru ukaba ushaka kugira, sorry gatoya, iyo nkuru ukaba wenda yagushimishije, noneho ukaba utazi n'ubundi none n'ibindi bice by'ahantu wabikura. Uhita uza ugakanda aha ngaha k'uyu muntu. Umara gukandaho, dore ngizi video zose ziba zihari aha ngaha. Video yose yagiye ashyiraho, hari ubona part 1, part 2, part 3, part 4, maze ukabona nyine ibice byose bigiye bihari kuri izo video. Noneho iyi video yego wayibonye, wayikunze, ariko ntabwo uzi ngo uri buyikureho gute, sibyo? Nyegera rero nkwereke uburyo ujya gukuraho video kuri Facebook. Ntabwo ari ibintu bigoye. Tujya kureba uburyo twakura video kuri Facebook. Uzaza usubire inyuma nka gutya. Ushobora gusubira inyuma urebe video wenda wenda iyi video niyo wishimiye. Noneho ukimara kuyibona gutya, uhita uza ukande aha ngaha, uhita uza ukande aha ngaha, aha ngaha. Ukimara kuza kuhakanda hariya aha ngaha kuri share gutya, noneho wowe ikintu uzakora, uzahita ureba kwa kano kantu aka ngaka, aka kano kanditse ngo "copy link", uhita uza ugakandeho. Uku nguku byabaye, turangije gukopiya link, duhite tuze tubikuremo byose. Noneho tukimara kubikuramo ibi bintu byose, nubwo twe turi gukoresha Facebook, twe turi muri application ya Facebook, duhite tuza kuri browser, haba Chrome cyangwa se Google. Duhite tuza ahangaha kuri Google. Tukimara kuza hano kuri Google, ikintu tuzakora, tukimara kuza hano kuri Google, tuzahita tuza hano muri search. Tukimara kuza hano muri search, twandikemo ngo Facebook download. Sorry gatoya, dusimbuke. Facebook download, Facebook download, Facebook download. Okay, Facebook download video aho. Okay, gutyo uko nabyanditse, Facebook download video, ubundi dutuza dukande hano kuri search nka gutya. Murabibona uku nguku ukuntu bimeze, twanditsemo ngo "Facebook download video". Ubundi duhite tuzamura hano hejuru, ubundi duhite tuza dukanda ku iyi link, iyi ngiyi ino ya mbere, iyi ngiyi. Ndizera ko guys urimo kubibona. Iyi ngiyi niyo tuzaza dukandeho, dukande nka gutya. Tukimara kwakandaho, bazahita batugeza ahantu hameze nk'uku nguku. Ushaka wakwinstalla application cyangwa se ushaka ntabwo wayinstalla. Dore hano handitse ngo "install app" ahangaha. Ushaka wayinstalla ikaguma muri telefone yawe, ariko ugiye nkoresha browser, nibyo mbona binyoroheye kugira ngo telefone yanjye itazuzura ama application. Ubundi ugahita uza ugakanda hano ahangaha hari gutera. Nizere ko urimo kuhabona ahangaha. Aha ukaza ukakandamo, hagahita keyboard yawe, ubundi ugahita ureba ya link, ugahita uza ugakanda nka gutya, cyangwa se ushobora kudakanda gutya, ugakandamo hano hari gutera cyane, ugakandamo cyane nka gutya, hagahita haza ngo "paste", ugahita uza ugapastingamo ya link. Ukimara gupastingamo ya link, hano uhita ubona biri kwikaraga nk'uku nguku. Ndizera ko urimo kubibona. Noneho ngiyi ya video yacu. Kanze dutegereze akanya gato turebe. Iyi ngiyi muri kubona hano hasi isa umukara, niyo ya video yacu. Noneho hano bari kutubwira ngo dushobora kuyidownloadinga muri MP4 cyangwa se muri HD. Ubwo uzahitamo aho ushaka kuyidownloadingira. Dore hano dukanzeho, dore muri MP4 HD cyangwa se muri MP4 C8. Ubwo uzahitamo aho ushaka. Noneho twebwe tuzajya dukanda hano handitse ngo "download". Sorry gatoya. Murabona yuko ya video yacu yarangije kuhagera. Urabona hano handitse ngo "open", yarangije kuhagera, tumaze kuyidownloadinga. Ubundi dukanda hano handitse "open", turebe ko ya video ariyo. Reka turebe ko ya video ariyo. Dukande hano kuri video ya mbere. Okay guys, murabona yuko iyi ya video yacu, murabona ngiyi ya video yacu kuri Facebook. Urabona ngo ukuntu yari imeze. Okay guys, urabona yuko iyi niyo video yacu yo kuri Facebook. Nawe ugenda downloading video kuri Facebook, ni kuri abo downloading video kuri Facebook. Ni hagira ikintu kikuyobera cyangwa se hagira ikintu kigucanga, uhita unyandikira maze ubundi mbashe kugufasha. Ni Amazimwe TV, kana subscribe, like, comment, ubundi tubare muri indi video. Cyo cyane bakunda, reka duhure mu indi video tubana 5 kuri 5. Nyamuneka ntiwibagirwe gukanda subscribe, kubera yuko ni mwebwe abanyamuryango mba mfite, tubana 5 kuri 5. Ikintu cyose wifuza kijyanye n'imbuga nkoranyambaga cyangwa se kijyanye n'ibindi bintu ujya hanze ariko bikaba byakuyobera, wowe nyandikira muri commentaire ubashe kumbaza, ubundi mbashe gusobanurira. Ciao ciao, ndabakunda, reka tubane mu yindi video, ndabakunda cyane.